hari abakoze komande ku bikapu ndagira ngo babwire babe tugura amafaranga kandi kubirangiza ikapu cya computer nicyo kugira nicyo gukora utwaramo impamba kandi bashyuha nangiye kubirangiza wabi wakoze komande n'umuntu umugabo ngumunda cyane nagira ngo mbwire kwenda kubirangiza abashyira amafaranga hafi nange ndamukunda abamura nange ndabakunda murabizi ariko abanyanga nange ndabanga niko bimeze nta miyaga ntako bimeze ntago wamunyaga ngo uteganya ko kuba wagenda cyangwa wagica ngo nyine ngukunde ntago ndi wa wundi ntago ndi mukisi tuvuga bakubita hamwe akakubitwa ahandi agatega ahandi ntabwo bimeze n'abandi bose mu nkunda ndabakunda cyane nanjye niko bimeze ahasigaye nagira ngo mbagire inama y'uko tugomba iby'urukundo gukunda gusa mu magambo ntabwo bisa ntabwo bihagije mu nkunde no mu bikorwa nagira ngo tuze dufatikanye ntabwo mvuga ngo umfashe cyangwa se ngo ntere imbere cyangwa neze byane nawe uteze imbere niba uteze imbere uzaba unyeretse urukundo rwose ntabwo abanyarwanda tuzakomeza kuba muri mu matiku mu bugambo mu gutukana mu kwicwa guhunga kugira guterekana ntako abanyarwanda tugomba gutera imbere isura yacu twatakaje yuko ngo turi abanyarwanda babi igomba kugaruka rwose kandi nzishima cyane nimbigiramo uruhare nzishima ko isura y'u Rwanda igomba kugaruka atari ukuvuga ngo abanyarwanda akazi ngo ni beza ngo ni ibiraya ngo ababyeyi bagacuruza abana babo bagacuruza imibiri y'abana babo ngo kugira ngo bakunde bakumane igihugu no tuzacuruza ubwiza bwacu nk'abanyarwanda akazi tubucuruze mu buryo bwiza tugire abanyarwanda akazi nka batanu cyangwa icumi bafite amahoteli akomeye cyane ku isi yose ngiriya nifuza cyane kandi nange nifuza kuba ndimo tukabakajya bavuga bati kiriya gisuperi marishe kiri muri Malawi cyangwa Zambia cyangwa ni cy'umunyarwandakazi why not pourquoi pas tukaba dufite abanyarwandakazi batwara amadege abanyarwandakazi batwara ibyogajuru abanyarwandakazi bakora ibintu bihambaye fashion igenzi aza ku isonga ntaza ku isonga bajya bavuga ngo ngiriya marike ngo ni ya CV fashion hariho SM ari marike yanjye ikomeye cyane ku isi ubu ngubu marike nkora neza bwite twose mba nikoreye nkavuga nti reka nange noneho mbereke ko nange nzi gukora amaherena n'igihe wayikoreye sinzira mu nari mabi n'igihe uyikorera iyi myanya n'igihe wayidodeye ibintu nk'ibyo noneho rero nkabaza nkiteza imbere iki ngiki ntabwo kigomba kujya muhanda imbere kigomba kuba kigize gutya kugira ngo igaragare forume yayo forume imwe igaragare aha ngomba ibintu byo kuza kunduka ngo muzi ngo sinzire basubize ngo muri busenye ntabwo bishoboka ntabwo mugomba zasenye ubwo rero nagira ngo abanyarwandakazi mbabwire nti muze muve mu bwoba byo kubabwira ngo abahutukazi ngo muri babi ngo ntimugomba gusa neza ngo ntimugomba ngo nange mukabyemera bakabakubita hasi mukarindagira mugapfurupfurube ni bibi cyane abatutsikazi namwe ibyo kubabwira ngo muri beza mugacuruza imibiri yanyu bakabangiza mukagira imyaka 40 n'imwararwaye amasida niba byiza ngo zitagikora ibitsina byanyu byarabaye nk'iby'inka ibyaye gatanu no mugomba kuba abanyarwandakazi beza b'umuco basa neza ku isura kandi bagasa neza no ku mutima bagasa neza no ku isura isi dufitiye ntabwo bwiza bwanyu bugomba gukoreshwa mu gucuruza igihugu cy'u Rwanda abo bagabo ni bo bagomba gucuruza bajye bacuruza abagore babo gusa apana abakobwa bose b'abanyarwandakazi no iyo ngiyo ndabihakanye mukanyiko ndabyanze Jugumira. Mwe bagore beza naho rero bagore mwe. Abanyarwanda kazi muzi kubyina. Uzi ko turamutse dukoresheje ubwiza bwacu neza ku isi yose.
kwisura na tirere yacu cy'byose uziko muri kwisi yose twaba abambere mu bintu byose naye amahoteli twayubaka n'ibyo bitaro twabyubaka nkubu nkubu myaka 50 irimbere akaza hari bitaro byitiriwe Mukankiko Sylvia ahantu kereke pari mu Rwanda cyangwa se bitaro byitiriwe Victoire Ingabire mu Rwanda cyangwa se bitaro byitiriwe mutosikaze n'indera idamange urumva cyangwa se uruganda idamange damange AS ahirwanda kazi mbese atarukure ngo ibyamako mukabivamo akaba ari umuntu akaba ari abanyarwanda kazi muri rusange gusa iyo kureba ngo cyayi ngo cyamukanye ko n'igihe tukazi bakumva ko ngo bagomba kugisenya ngo kikajya hasi no ndago mishaka kanu basobanurira kanu ko burya abantu abanzi babantu iyo bashaka ifite agahinda nako tubiyemo uyu munsi agahinda no cyane ndo bagore beza business yo kuri imiturimba twakiye twa mucyaro twishye tutazwi abandi batari baririmba nawe ashaka kandi turi mutwa mucyaro twishye cyane twaririmbiraga bageni ngona ngo yagiye kwa nyirasenge umbarasize atinje gusezera we umbarasize hey sezere mukanyiko Thank you.
indirimbo yizanamo rero atari yishyize yizanamo katika kama la business nukubuga ngo abantu bari muri Afrika naje dukore amasaro ama fashion amasaro do coiffure do couture saro do coiffure do couture abanyaga ndababwira ko muzajya muba mujya muri fashion ya Sylvie ya mukanyiko mutabizi ko ari wanje muze abagore banyu basokoze abagore banyu badodera imyenda abagore banyu bamakiye mutazi ko ari giri kubikora niko bimeze cyane rwose kabisa kabisa maze muzahita mumenya ko ibintu mubamo nta gaciro bifite ibintu mubamo ari ibintu by'ubuswa n'ubujiji ibyo kwirwa mutukana ngo mugire ngo muri ama genocide atazanaramba murisha ibintu by'uburofa kandi mwashobora kuba mwatera imbere mugatera n'imbere imiryango yanyu nta muntu warushije Rwigara Rujugiro Kabuga Majyambere babandi bose gutunga amafaranga menshi ariko bayatungiye hehe mu gihugu kibi bayatunga nabi na ntibagira icyo bateza imbere mu gihugu cyabo bateza imbere imiryango yabo gusa ariko nayo ishaje nta kintu ifite niyo rero mbabwira ngo muze twebwe dukorere igihugu tuniteza imbere mu rwego rumwe gusa mu mujo gumwe noneho imaramba nyirabihogo nyirabihogo byiza byahogoje imana imaramba erega ureka mbabwire nuko abirabura turi ibishwi abanyarwanda bafite amatara bafite impano nyinshi ku buryo dushobora kuyobora isi yose abanyarwanda bazi kuririmba hagize abantu bemvetisa muri muzika rwandese hari abana bazi kuririmba bafashe ukabemvetisa mugashyiramo amafaranga kandi ntiyaba menshi cyane ewa mwaba mureba ukuntu dutwika abanyarwanda bazi guhinga abanyarwanda bazi kubyina abanyarwanda bazi gucuruza abanyarwanda bazi ku ibintu byose ku buryo uramutse wambayukishijemo bagira twazamurise ariko ngo bahitamo kwevetisa muki muri jenoside ngo n'ubwoba bakabona iryo bivetisamo gusa ubwoba na jenoside ngo jenoside ngo niyo bagomba kwevetisa abatutsi bagomba kwevetisa muri jenoside abatutsi bakevetisa mu bwoba hano mushaka kugira abazungu bazaba kanda we abakanda bitsina kandi kubivuga uyu munsi narengeje kuvuga amantuza ya mantuza abiri ariko ndabiretse karamero udasunga aha ngaha ngo yaririmbira Kagame rero ya kiragihungu ngo ni masamba ukuntu kizi kuririmba ariko byarangiza bikishora ngo mu bintu by'ubwo ryiririmba ubwo ryi bara basore cyakora abasore batishora mu bintu ngo byo kuri byo bya politique bakiririmbira jugumira ewa rage ndabikundira kabisa ndabikundira mu byo mumenya ko bakunda urumva mumenya ko bakunda mwiririmbira ibyo ibintu by'aba politique ngo muraririmbira ngo za Kagame ngo na genocide mu bireke kuko nta hantu bigeze umuntu rwose ngiye wicyo nashatse ni ukugira ngo abantu banveho twagihuta n'igikoko kinini n'igisimba kiza cyane kitaryama Thank you.
koko kinini igisimba kiza cyane kitaryama iyo nkibonye numva nciza ubwoba numva ngiza ubwoba umva nk'uyu yaririmbiye yageze hari yishora muri politiki nkawe masamba koko nkawe kayirebwa ukuntu mufite amajwi we meza cyane iyo mwiririmbira utuntu twiza mukaririmba abanyarwanda uburyo igihugu cyacu cyaterane imbere mukaririmba mugahimba indirimbo zishishikariza urubyiruko gukora inganda gukora ibintu by'ingwanda n'inkweto n'ibyo byose mwari kubiki aho kugira ngo mwishore ngo gutukana ngo karembe ngo karembe biki ubwo rero uyu munsi ntabwo ntibutinde karako nababwiraga mbabwira ni abagore bari muri Afurika n'abagabo muze tuganire ibyo kumbonamo amafaranga ntabwo birimo tuganire turebe uburyo twakora kandi ndabizi ko abantu benshi bari muri Afurika bagiye bahabwa amafaranga n'abantu bari i Burayi ngo bakore niba umuntu aguhaye amafaranga ngo mukore mufatanye ni ukugira ngo mwembi mutere imbere ntabwo ari ukugira ngo wowe witeze imbere ku mafaranga y'abandi icyo kintu mucyumve kandi mucyiteho ntago niba muntu aguhaye amafaranga ati dukore ntago ari ayo kurongo guhita ushakamo umugore ntago ari ayo kuronguramo ngenda nababwiye ko umwana w'umusore ufite gahunda yo kuvuga ngo ibitekerezo bye biri mu gapipiki ntukanamvugishe turaganiriye untesheje igihe we nkugira inama z'icyo wakora uneje amasaha menshi we birangiye ngo yewe ngo buriya ngo nararebye ngo asanga ngo kubaho ngo kuba nakora ngo bizinesi ngo ntafite umugore ngo byangora ngo byampenda we wa ntabwo ntabwo ndimo tukane nange kuvuga ngo wamusiga we umugore uramuzanye uhita umutera inda amezi icyenda ruka ashaka kurya inyama gusa ashaka kurya biswi gusa narangiza hazaho umwana akubitaho ubwo bizinesi uzayikora arewe ntabwo wakabwira uti noneho reka umugore wawe aze mu bane mukore mutasezeranye ngo yange wacu ngo umugore wanjye ngo yaranze ngashaka kwambara ikanzu ngashaka kwambara ivara ngo wabo ngo bayibona nabi ngo bashaka ngo mukwanga ngo umugore wanjye rwose ngo ntiyakwemera ngo kubana ko tubana agatambaye ivara arewe nange kubabwira ngo murakambura ntabara ntasoni ngo kubera ko nyine ngo ubonye umuntu ngo uguhanga amadorari ijana magana abiri akagufasha wenda ngo ube wagura agahera cyangwa agatama uheraho cyangwa se ka kompiyuta ngo utangire wenda ufungure yutube icano nayo irinjiza muri Afurika kabemo amafaranga yutube icano yinjiza ntabwo ntahandi buri buyakure kandi n'amafaranga atavunye ushobora gukura wiyicariye gusa ushatse ntiwanagaragara ushatse wakora yutube icano utagaragara ntanuzi ijwi ryawe ntanuzi izina ryawe kandi ugakorera amafaranga ariko ngo kugira ngo amadorari magana abiri ngo bakubanza ukayakwamo ukayarongoramo ngo kugira ngo ubone gukora bizinesi ni ukuvuga ngo uba utekereza ko uguhaye amafaranga magana abiri afite ikigega azatura amande magana abiri cyangwa magana atatu aguhereza noneho nyuma yo kurongora ngo ugakora bizinesi ikiro cy'umuceri cyuriye wenyine tuvuga ufite imyaka makumyabiri n'itanu ntabwo nihutira wenda ufite imyaka mirongo itatu n'itanu mirongo ine utararongora wenda nshobora kukumva ufite imyaka makumyabiri n'itanu ikiro cy'umuceri ushobora kukirya gatatu wenyine uri wenyine gatatu gusara ntahinda kabije kenshi cyane aho gushyira icumi ikiro cy'umuceri uri wenyine ushobora kukirya ishuri icumi urumva noneho n'umugore wawe kubera ko niba ari babiri barya cyane buriya hari igihe mushobora kwicara mukarya ntimumenye igihe mwahagiye mugakomeza kubera ko mumuseka mugira gute warangiza wamara ku ikiro cy'umuceri mugahinda inshuro eshatu urumva ubwo nurakira neza ndakugura indi ngo ni ukuvuga ko ibyo wari kurya byikubye gatatu mu buryo uzarya n'umugore wawe ariko wihaye imyaka nk'itanu
akabugutireka mbe ngenyine nzaje imyaka nzaronka 2089 muri iyo myaka 5 waba ugize ute waba warabonye waba warakoze ukabona amafaranga yo kwiteza imbere n'uwo mugore ukamuzana ufite icyumuha urumva ufite icyumuha anagufasha asanze warateye imbere burya ntarubwo yagira ubunebwe ushobora no kumugira ariko yaje agasanga buryo ubusa aricara hasi mukaba banege mbere muri kamwe seka we murongorana ejo mukabyara kane ka mbere aka kabiri nara gatatu aka kane aka gatanu hari ibi business bayikora rya simba bujije kubyara bwose ariko bya banje utegurire umwana wawe icyo uzamugaburira erega kuba turi burayi dafite abana bane batanu batatu barindwi ntagaruka uvuga ko tubuze icyo tubagaburira ina hari ibiryo na nkano muri Danemark nababwiye ko leta abana banaba leta leta irabafasha bigira ubuntu yabe kwa muganga kubavuza n'ubuntu ramujyana bakamuvura kitahira cyakora wende imiti wende ushaka kwigura kujya kwiga tubaha igikapu gusa bagatanga ibitabo kandi buri mezi atatu baduha amafaranga yabo umwana kumwana yo akivuka ni amadolari nka 500 muri mezi atatu ubwo ufite abana bane wari mu bingahe ufite abana bane batanu haza nyine bakavugamo business nk'abasomali n'abarabu bakabyara abana nka barindwi muri mezi atatu bamuha amafaranga menshi cyane abana barindwi kuba amadolari 100 ni ku mezi atatu urumva yegenewe barayafata iyo bayamuhaye bamuha amadolari 13, 17, 18 agahita akora icyo agahita yahohera direct kuko nk'umugabo wakora abasanzwe akorera amafaranga atunze urugo yahagera amafaranga babahaye ayo mafaranga ahita ayohereza iwabo muri Afurika kuko waba bafite ibihugu byiza bimeze neza agahita bakorera amabizinesi abana bajya gukura barakoze imishinga ihambaye urumva ariko abanyarwanda twebwe reka da kada nabatigo gusa akaza mukanyika tukada mukanyiko bikiri biki nige bibera bo gusa genocide yakore batutsi genocide nta kwikoraho mukanyiko batu zakica mukanyiko ariko muica abantu mwe mwabare zuranyica ngo ninge ubwo rero mwana nyine ubwo akicara hasi akabakora ingufaranga bwabo kabutsotsuba ufaranga umuhanzi abantu benshi cyane bafashijwe bagombye kuba ari abakire ari uri mu Burayi yarakize n'uri muri Afurika yarakize gusa nange nagombye kuba ndi ubukire iyo abanyarwanda tuba turi abari abatatu turi abantu bafite ubwenge bafatika nange nagombye kuba ndi mu bagore b'abakire muri Afurika ariko twari turagaye twasamye muna akubwira ati yeze aradufatanye na hanyuma amatera imbere ukamuhereza we byagira ati nta nicyo kugomba rwose akadonda gusa wapi ntagira igeraho nawe ntago wakora ibintu mu manyanga nta bunyanga mugayo kandi ukoresha amafaranga y'abandi atari wowe wayitekerereje ukora umushinga undi muntu yitekereje ukora umushinga mukankiko yitekerereje ku giti cye ngo ukore ushobore ntabwo bishoboka reka da ikindi kintu kita nuko umuntu yicari burayi agatekerereza muri muri Afurika umushinga umuntu nta kamwe kubimenya afite kuri uwo mushinga yewe reka nze nguhe amafaranga umpigire imyumbati kamwe amafaranga uhinga imyumbati ukoresha ubutaka uhinga imyumbati uwo muntu wenda avuka mu Ruhengeri ntazi ukuntu umwumbati bawutera ntazi itaka bawuha kugira ngo ube washora cyane ugeremo hasi ntazi ubutaka umwumbati yeramo kuko imyumbati ntawe yera mu butaka bwose bushoboka ubwo aribwo bwose ntazi ingingo ushobora gushyira mu butaka zikazabyara bayita amaso y'igiti zikazabyara imyumbati myinshi hari santimetero urambika mu butaka n'uburyo ukirambika ukirambitse mu butaka bisanzwe gutya ntabwo cyakwera ntacyo kimara
harukuntu ugira fertikaroma na gutya ugihegetse kugira ngo kiza kitatekiza kizamuri gitike cyake kitagiye gushibika kirahagarara ariko wa yangirwa shiyemo kugitandika cyo gihe rero umuntu akagenda aka amafaranga akayatanga kubera ko nyine iyo abonye ifaranga ntago ntanuko bashaka kongera kujya gukora mu gitaka baba yabaye boss ntagashaka gusanga abahinzi mu butaka abahinzi bakagenda adaherereza abahinzi bwo gushaka ingemwe abahinzi bakagenda bakashaka ingemwe imbi inzira bakazigurishiriza bakashaka ingemwe bibi bagashaka n'ingingo yo hejuru cyane ya yindi ihita yumi yamira mu gitaka arandika mu gitaka ihita ibora noneho rero umuhinzi akamutana n'ingemwe akazitera noneho umutipe yajya kubona akabona ahantu harahinze ngo imyo akajya ayohereza raporo ngo barateye hashira iminsi yewe izuba ryawe byinshi byanze kumera ariko mwari muzi ko n'izuba ryava gute hari ahantu ritagera mo hasi hari ubujyakuzimu izuba ridashaka kugeramo ngo ryangice imyaka kandi igiti iyo gifite amazi meza hasi mu butaka kirimo hasi no hejuru ntabwo cyumva burya aba ari izuba rikabije cyane impamvu ubutaka ibintu byuma muri Afurika ni uko baba babishyize hejuru handi kuri kushe yo hejuru yo hejuru yumakwa imizi itageze mu mazi hasi cyane umwanya wa nisina zumye se kubera iki kubera ko iyo utera insina uracukura ukageza hasi handi hari amazi handi izuba ritashobora kugera imizi ikagenda igashikama hasi nkabona icunga ryumye cyangwa ivuka ariko ubushime kubera ko mubonaga hejuru ubusaka mubonaga hejuru ubuki byose mubonaga hejuru ntibwugahita bwuma ubwo rero umuntu bakamuhabwira amabizinesi yewe reka jya nguhe amafaranga tworore inkoko yewe akagera akubaka akagera gute ntarebye ahantu yubatse niba hari inshishi cyangwa intozi cyangwa se niba hari urumuri ruhagije cyangwa se niba hari niba mu ishyamba hari ibisimba bizajya bikazikurura ntazubakiye neza kuko hariho n'igihe bwa busimba bucukura buza bugacukura munsi bugacukura munsi munsi ya senyenge bukagera bukazamuka bugahumira n'imbere n'imbeba inkoko zitinya urusaku inkoko zitinya iyo zigize ubwoba zirapfa ino nishobora kuza inkoko imwe yagira ubwoba igasakuza igasakuza urusaku rutuma n'izindi zigira ubwoba ugasanga zapfuye zose yewe reka zizakarebe bizinesi yakorera ingurube inkoko rwose ni ikintu harimo imari wana harimo imari inkoko harimo imari yewe data we cyakora woroye ingurube zigahomba zigapfa ujya umenya ntuzongere na bizinesi ndimwe uzongere gukora ingurube ni ikintu kidahenda kimwe n'ihene ariko inkoko bisaba ubwitonzi buhambaye we buhambaye cyane nk'uduhinja agahinja ukicishije imbeho gashobora gufata utagakingije inkoko niba ugiye kurora inkoko ziriya za kizungu ugomba kuzikingiza ukaziha imiti ukazigirira isuku ihambaye ku buryo hatagira uburwara buzamo inkoko zigirira uburwara bwinshi cyane n'uburora burazica ubwo rero umuntu akicara i Burayi akabona nk'umuntu wenda wagiye wakoze bisinesi muri Afurika nawe agahita avuga ngo yose ngo wahabwe amafaranga hanyuma ngo tugakora bisinesi ngo ikorore inkoko mujorore rero icyo gihe uba ukoreye umushinga undi muntu umushinga wawe uwuhawe undi muntu utawuzi ubundi umuntu w'umunebwe ubundi ugakora saro do kwafire kwiga wicariye kwicara Burayi ariko utegaga amafaranga ngo dukore saro do kwafire umutipe akaza akiryamira akaza gufungura saa munani z'amanywa cyangwa dukore resitora n'ibiki n'ibiki yewe isuku ikiye wapi amukiriya yahagera yasanga ibimeza bigambiye agahita yigenda ayitayira nta kazi iki ntaki nta gasuku nta turabo duteretse ahantu nibura ngo umuntu aze aturebe burya resitora ntabwo abantu baba baje kurya gusa kuko ni wabo baba basize ibiryo
bashaka no guteka bikaryoha kurusha ibyawe watetse muri restaurant. Iki cyangwa n'icyo kubwira. Ntabwo ndi buje muri restaurant kujya kurya ibyo byangu kuko nayo nateka ibiryoshye cyane kubirusha cyane kandi. Nazaga gasosi keza cyane nkagakaranga. Ateye gutinyima nkaduteka byatari. Nakora akantu keza cyane akakado ari kado cyane gato. Kagato agateka neza nkagakora neza nkagashyira nkabonashyira n'ifoto yanjye. Kumundeba uko nkayambikaho neza uko usa. Nkayambikaho. Kandi nayo mukaza kuyirya. Ariko nshobora gufata umugoroba kigoroba kimwe kandi n'ubundi mbikora nkajya kwishyira akadeseri hano hirya muri kafe. Kandi wenda nko mu rugo nshyize mbisimbirasize ngira ngo utari kubera iki nkagira nkihimbira ya matara yaho atmosfere nkumva nkabona ukuntu abantu bagenda abantu baza bishimye kuko nta muntu uza muri resitora atongana kamwe cyangwa afite umushiha. Sha umva. Wapi nta muntu muri restaurant atongana cyangwa afite umushyi. Hari ahantu hamwe njya mfata inzira nkajyayo kugira ngo njye kureba abantu bishimye gusa kugira ngo njye gufata ka kantu. Nkiyavuye mu by'abanyarwanda abanyarwanda bantutse bampinduye amaheru bageze guterwa mfata inzira nkagenda nkajya ahantu abantu bacuruza ibintu bya feshe n'amatisi ubudodo ibintu by'ibyo byose nkagenda nkazengurukamo nkareba ngenda ndeba amatisi ukuntu akoze ndeba iki nangiza nkitahe kuko abagore baza aho hantu hazamo abagabo bakeya byo abagore baza aho hantu baba bishimye ubona akagura agatisi ubona agiye kugira hariho n'igihembo baza nti bajya kudoda iki tukiganira nyine bisanzwe ntibaduca kudoda cyane arambwira ati nshaka kudoda amarido nshaka kudoda amashuka nshaka kudodamo akana kanjye ati umukobwa wanjye aratwite nshaka kumeza amusukuru wanjye akaringiti ucura umutwe kwa ntataro bande cyane kuvuga ngo urakora bizinesi ngo yo kugira ngo mbere kugira ngo uhumwe ngo bizinesi ngo yo gushaka amafaranga. Nabwiye abana niba njya gukora business ikintu cya mbere ntimutekereze ku mafaranga. Ntugatekereze ku mafaranga kuko nuwaguha miliyoni ashobora guha miliyoni ikagupfira ubusa. Ariko yagupfira ubusa ukahita ugenda ukayirongoramo ukayishakamo agakumi kakarya nk'ibihumbi nk'ijana mu mugoroba umwe warangiza ukagenda ugahita uguha akajini n'udukweto kugira ngo nyine bisunganye ugagura udukweto twa Nike n'agapantaro keza cyane kakacini keza cyane n'agashati keza byombi bihari ibihumbi ijana ubwo hasigaye ibihumbi bingahe magana inani magana abiri n'ibigiye ku mugoroba umwe uri kunyumva. Ndabwira mwebwe abana kuko abasaza bo n'abakecuru bo barangiritse kabisa mujye mubyemera ahubwo hari igihe nibaza abasaza bavuye muri politiki kweri. Okay, reka mbareke ariko mumenye ko iyi veri n'ijoro ntabwo muzayimbonamo n'izi mpeta mutanze kuremo mureba muri kubireba kubera ko nari mbizanye kugira ngo mbere kuko abagore dushobora bya bindi abagabo bakunda kureba hari abagabo bakunda kubireba nazi twabikora hari abagabo bakunda ngo abagore bari makiye ubwo rero nabo tuzabatunganyiriza tuzabatunganyiriza abagore babo abasaga bareba bakumva imibiri yabo iratunganyije rero tuzabikora tuzabishakamo amafaranga uko bimeze. Reka rero mbareke ubwo mbasezere no mbifuriza amahoro bw'Imana. Muze mukirebe cyane rwagihutagura ubwambe ukamere cyane akundi mana yamuhore ba n'umugisha wikendi nziza kandi ntukajya mupfusha ubusa ama wikendi yanyu ngo wirinde kuryamya we kuko ntabwo waje ku isi kuruja mu irushanwa n'abapfu. Abapfu nibo baryama ntibabyuke. Byuka kare ushake icyo ukora kandi kikwinjiriza amafaranga buri munsi. Nibwira udakora iyi faranga haba na wikendi
haba no muri konji haba no muri makazi makazi ngi mujya kugara mako ukira udakoreye udakoreye ifaranga nari uje umenya ko nta ushaka gutera imbere ndakubwiza ukuri yewe ubusinya koreye ku ya YouTube ngahari mu komere si weekend rekana njye nyakuru ibindi kapusika ukomere cyane ntago ushobora kwiye ntakoreye ifaranga ngiye umukanyiko ntibishoboka nta munsi ushobora kwiye ntiye ifaranga niye kuri konti yanjye mvuga nti uyu munsi ku tariki ya 10/24 kwa kane eh amafaranga y'abana yaje ati uyu munsi eh amafaranga babandi y'abana uyu munsi yaje yaje tuko nakiyabona ndabwiye ngo ujye ukora ku buryo ukura akantu haba kugurisha igi iyo mbwira mbabwira abantu bari muri Afurika cyane cyane haba kujya guhingira umuntu akaguha haba kujya guterura umuntu muzigo haba kujya gukoropera umuntu haba upfa kuba winjije nubwo ajya amadorari rimwe ku munsi ukwezi kuzashira winjiza amadorari 30 gutya gusa wihitira wigendera nta kindi yewe ubu kino kiganiro gishobora kuba amadorari kandebe bitewe n'uburyo mwakirebye kandi nizere ko muri bukirebe gishobora kuba amadorari amakiya n'inkangahera kambare 15 ikiganiro kimwe oya 10 wenda da kambare 10 ikiganiro bwe buhoro kambare 10 amadorari 10 na makuru na 65 cyangwa 70 kambare 70 nzabereka amafaranga cyo kiganiro cyampaye sinicari hanga nikaze mbareke nigire mu bindi ukomere cyane ndababwira ngo mu rugiruko muve mu matiku kubaho kugwa ibintu bitanu yo gutuka mu kankiko ntagarama amafaranga yo kwinjiza kuko ntake zakumari ndagubwiza ukuri bitanu urahe tubirya kuko wababonye kuri umutinya kujya urahe tubirya bagera bigura makayo aka umuciro cy'umuceri nangahe nangahe ariko giye ukafata cyangwa se bayaguhenga bitanu ukagenda ukabigura ukabirangura amavoka eshanu ukazicuruza nubwo wacuruza mu gipangu ubamo cyangwa se ku mudugudu cyangwa se ku kagari cyangwa se imbizi byabindi byari mu kuntu mu byiza ukazirangura amavoka cyangwa inyanya sha ntago wakuranga kongokamo nibura 500 sha cyangwa 200 na 200 yungutse ubwo bwite 500 na 200 ndakubeye yese ariko sha reka mbareke mukomere cyane